Muta, gira hino nkwere. Ndakumva, boss. Motari, njya kuguha moto nari nkwizeye. Ndakumva. None mota, iyi moto yarenze kujanjagurika gutya, irahombana ahantu hose. Mama yake we! Mota, kasike zose niza zifite ibirahure bizima? Ase boss, reka mbabara nkwisabira ikintu kimwe. Ujya kumpa akazi ntiwari unyizeye? None? None se reka nkubwire, ubu ngewe nakwifuza ko ikirahure cya kasike kimeneka gutya? Mbwizanye ukuri, urabura kubabazwa nuko nari mfuye. Ubu se aha hantu uzi ko ari ukubera yuko maze iminsi njya no gusenga? Sinkubeshye pe. Noneho aho nayo nishe umukarani ejo bundi, doreba hano rino bati gutya, urahabona gutya, nafashe feri ndakomeza, noneho nkwebye gutya ahita akubita cya gifuka cy'ibitunguru gihita kikwenkebuka hano. Mata, ko ufite amagambo menshi? Ngewe wambwiye ibintu byo gusenga. Gusenga nibyo bimena kasike? Ese ubundi iminsi ujya gusenga nituma utakimvirisa amafaranga twumvikanye 10,000? Kugeza na n'ubu nta munsi uramo amafaranga yuzuye. Ariko se boss, gatoya ntarakubaza, uravuga ibintu byo gusenga, se nawe aka kanya utangiye kubirwanya? Mota, Ntabwo uzi ko muri ubu buzima no gusenga biba bikenewe? Mota, None se iyo mba ntasenga ubu ngubu mba Umva, narabaye? Uri kundusha amagambo. Ngewe noneho uyu munsi nafashe umwanzuro. Uri kunyumva neza? Ndimo ndakumva, boss. Mereza ku ntaki zanjye. Ah, boss, akazi kawe karananiye. Mereza hano. Reka Nta kintu mvugana nkubwize. nawe. So, amagambo ahubwo niyo aba yamureze. None se wa mubyeyi koko, ngaha reka nkwereke, mfasha noneho uyu munsi. Oya, ntabyo. Mpereza, mpereza ibyangombwa. Ubu koko unyatse akazi koko, boss? Uri kunyumva? Mpereza kontake. Wambabariye nkareba ko rwose bari abana Mpereza bawe. kontake zanjye. Boss, akira. Banza umpe kontake mbere na mbere. Kontake nazo zirahari, boss. Rega njye ntago ndangara, ibintu byose mba mbifite, nuko ari impanuka Ibyangombwa bya moto zo mu muhanda biruzuye? za hato na hatoya, ugasanga ibyangombwa biruzuye, nta kibazo. Reba pe. Jaune, assurance Na autorisation. Autorisation biruzuye. Dore rwose nuko ari iki kirahure cyo naka n'ejo nari kuzakigura, boss. Essence irimo, essence. Iyi moto biherukamo isaso wiza na moto yarumagaye gutya. Ubu uzi ko twavuganye ko moto uzajya uyijyana? Boss, reka nkwereke. Itonde, twavuganye ko moto uzajya uyijyana ukayizana mu gitondo, ukayitora nanone nimugoroba ugiye. None buri gihe uzajya uzana moto yumagaye gutya? Kozamo urutoki, boss, kozamo urutoki urebe harimo Nta essence. Dore ni gutya nta bareba. by'intoki. Reka nkwereke uko bareba essence. Batangiye rero ikintu tugiye kumvikana cya nyuma na nyuma. Ndakumva. Ubu tuvugane, ibyangombwa byanjye byose nabibonye. Yego. Versement yawe narayigaye, nta munsi ura verisa versement yuzuye. Ako ntabwo. Bibe byiza, kuko moto yanjye yo namaze kuyibona nubwo wayigize igisenzegeri. Erema, uzi ko nta hantu hazima hakiriho? Urumva ngenda ndagerageza. Mata, oya, buretse, gumaho, gumaho, gumaho. Nta kintu tuvuganye. Moto ndayibonye, nta kigendera. Versement yawe yihorere, gende. Rwose reka nkwereke, babarira umfashe. Bwizo kure, bwizo Mfite kure. ikibazo cy'umuryango, ndebe ukuntu napagasa abana, ejo bari bamwirukanye. Umfasha nsubire ku kazi, noneho nzajya ngerageza nkubahirize amafaranga. Uzajya nyishyura wese, wenda nzajya nkwishyura no kuri telefone yawe. Ariko ubundi ko udashobotse, ko naguhaye moto ngo igutungire umuryango, nanjye iba yantunga, none nkaba nta munsi n'umwe ibintu twumvikanye biri kugenda neza, urambwira ngo nkugire imbabazi z'icyo? Ubundi abo bana bawe nimba utarabagiriye impuhwe, ukore neza moto nk'uko nayiguhaga, nawe ngo ikubyare umusaruro, ntanjye mbyare umusaruro nk'uko nayiguze. Ese amafaranga nayiguze ubu ngubu ndi kuyabona se, cyangwa ndi guhomba, nimba umaze kujenjagura ibintu bingana gutya? Mbabarira ngewe nkwisabira akantu kamwe. Ejo mu gitondo, Vomva, naho. ejo mu gitondo umanuke ku muhanda uhagarare, nihagucaho umumotari wa mbere natakubwira ngo boss, amafaranga yarabuze, uwa kabiri boss, amafaranga yarabuze, uwa gatatu. Iyo amafaranga yabuze uzanira iki nyiri moto, ukamuhereza moto, ukamubwira ati amafaranga yarabuze. None se wari wayinzanira n'umunsi n'umwe kumvereza? Uwa kane bazakubwira ngo banyandikiye, cyangwa kubwire ngo drone ngo yamfashe. Okay, Maze ngewe ngira amahirwe. Nta by'imbabazi mfite. Igende, n'ubundi ndabona unaniye, igendere, byawe nabirambiwe. Boss, wambabariye ubwa mbere baza. Reka nkwereke, do boss, do nciye n'umusaraba. Ngewe ntabwo nzongera, ntabwo nzongera, ndakwinginze mbabarira, ndawusimbutse. Umpa akazi ubwa mbere n'ubwa nyuma, kandi nzajya nkakora neza pe, sibyo boss? Moto ni ubwa mbere n'ubwa nyuma, ibi byangombwa mbiguhaye, ubwa mbere n'ubwa nyuma. Urakoze. Ambara n'ijire. Ijire se ko kari igikore? Akira na kontake. Yikongera mbi nsongiwe. Akira na kontake. Ubwo uzongera kuza utanzaniye amafaranga yuzuye. Nsabye imbabazi kubera abana, ni ukubera abana buriya niyo mpamvu. We wivunika boss, wivunika, reka njye mu kazi ahubwo, dore bwakeye. Nuko nzi agaciro k'umuryango muto. Ubundi noneho boss, tubonane mu gatondo, sawa sawa. Kandi kubahiriza. Ni imbere cyane. Azongere noneho azarebe, nzahita nyimwambura rwose aho kugira ngo moto yanjye igende. Baba data we, ariko muri mu bosi nawe rwose, ariko barahise nijoro we, ariko se yawe ari he koko? Ngo nabanguka muhe moto, ewa anagenda yikubita ikiboko, nanjye azajya anzanira amafaranga. Mota, iminsi myinshi. Ibibazo bite kiryango? Moto bayigusubije cyangwa ni iyindi? Ntago yari kubinzanaho, reka jewe urandarenze. Ndabona ari ya yindi. Urumva, ariko buretse gatoya, ejo bundi waraguye, maze kugwa wamenye kasike, uziko uriya mu bosi yarankubise mani. Ariko noneho igerageza uze hakiri kare, sibyo? Mpereza ahubwo. Noneho n'amafaranga, uzana amafaranga wa kintu yaranyishe. Mbese aya mafaranga, nubwo nyine mba nagiye no mu Buraya, nako motari we, umva se. None umva. None se bose condition yaguhe nizere? Condition ukuntu imeze, ni ukutagwa, ni ukutagonga, ni amafaranga. Hari utagwa se ubundi? Hari utagwa? Nageze na none bwate ndanasenga arabyanga, byanga kubyanga ati ibintu by'imisengere ntabwo uba mbizi, ati wamba Mota, reka ngende njye guhiga amafaranga. Sawa sawa. Urumva? Ariko rero uzirikane. Ndazirikana. Sawa. Sha, amahirwe asekera abantu kabisa. Iyi moto ngiye noneho kuyiteretesha bya byana. Umva, njye ngenda mbitsemba mu kageto, eba igomba kumva, igomba kunkorera akazi. Ko yanze kwaka noneho baho. Ndabona moto, mbega umuhanda wacu nta moto zihari. Akanya maze nabuze moto, naninze ariko ndi kwihuta cyane, motari wese nanyereza, ndi kwihuta. Motari wanjyanye we ibura. Burya ari umuhanda. Ni wowe se mwana? Oya. Uyu mwenda se mwe? Njye muri minsi ngenda aryoshye. Araryoshye se ugenda n'amaguru mani? Ntabwo aka kamoto nakaguze 1,300,000. Oya. Ntabwo nyiri wa wundi, navuye mu zindi ntera. Imwe turuwase. Kuryoshye. None se mani, warumbwiye ngo uraryoshye ukigenda n'amaguru muri iyi viziyo? Nyine urumva ngewe nari ngiye. None se mani, bwa buraya twakoraga mu myaka ishize byagenze, waje kubureka? Irari se ari kugira irari wa muhungu, ugira uracyagira irari wa muhungu, ibura nkamubwira. Warakuze. Uburaya bureka, uri umuntu w'umugabo. Yagira umuntu. Uburaya, biriya bintu biraryoha. Azakubya moto uri mu buraya. Biriya bintu biraryoha. Urumva ntabwo twabireka, aka kamoto nyine nako naguze. None se mani, imyenda kisa nk'itaburiya nunze mu rugo iwanjye. Itaburiya. Itaburiya ndabona. Uri umutetsi ukora he kugira ngo itaburiya? Nyine narimbuze. Uyu mwenda urasa n'itaburiya nkoresha mu rugo ku muryango. Ariko ntabwo bikureba wewe, ni umumotari ukwiye kunjyana aho ngiye. Ugiye Ngiye gushaka, ngiye urumva gushaka indaya. Ugiye gushaka indaya? Nanjye niyo nari nje gushaka. Ahubwo hari abakobwa narifitanye gahunda barenze 5. Bebe. Ahubwo nayo mbabwiye ngo duhurire hano, sanze ari naho uparitse. Ni beza se? Ni ibizungerezi. Bafite nyashi? Ni aba Miss Rwanda. Ahubwo reka nshyire kuri sitade. Mbafashe. Akirafashe. We twajyanye akabisi n'agahiye, n'abakobwa tugomba kujya tubaryana. Si byo se? Ese nakawera? Aka kamoto? Akamoto ni akanjye wagisenze. Parika. Sha imyaka myinshi. Warakuze wabaye igisaza. Ndabona nasa n'amafaranga se nyine. Amafaranga. Agufite irari ryinshi. Irari abagabo twaremanwe irari, ariko nawe urabizi. Bahamagara nyine abakobwa bawe baza aho bagera. Ikasi kirahendigura 15. Ubwo twicaye hano. None se mwana imyaka myinshi. Ntabwo ari izawe. Ziriya kasike ni izanjye none se urabona. Ahantu igeze. Kazi kugura 50 kuzamura. Njye naziguze n'abazibye. Ahubwo warazibye, wowe warazibye, nukazi. None se mwana nyine bazozokazi za gahunda se bimeze bitu urashyushye. Bahamagare bazi. None turabicaza hano mwana. Hehe se? Hano. Nyine nibaze hano. Tuganire narebe. Tuganire. Nese ntihazamo na bya. Turapanga nyine hano hose ni amazu, hano amazu. Reka noneho nge mbanze nzana basange turi no kunywa akantu. Sibyo? Agakisuka akarikeri kavanze n'akayinaji. Muri iki gitondo mwa. Muri iki gitondo. Kazane simbuka nare. Simbuka. Kari hafi ndaje. Banguka nare. Ndutse nsinda. Kubo ikatinzera. Anyine janga. Urasi winira. Kwa jangu ni winira umuntu kwa jangu ni winira. Wini. Nani urahazi se? Wini umeze ute mubera ariho? Oya biti nikize. Nani urahazi se? Aha nahise ugiye. Ndi hano hirya. Ehe se gutembera. Naye nyine ndaha nindiriye mushiki wanjye nene cyangwa mbaye ndende yaho gatoya. Ko wicaye aha ngaha? Nawe nyine bayicaye gato mbwira. Ese uri umumotari? Oya nyine zineza mugenzi wanjye nkunzanye. Dinezo. Ese ahantu si hanyana. Ntabwo handu yicara nta kibazo cyane. Ubanza uhanagure ni. Ngayicara. Meze uteze. Ibora meze biteze. Muraziranye? Mushiki wanjye. Muraziranye? Inshuti. Kubera iki se nsunza wowe? Haguruka nari ngo mugenzi ngo none abakobwa bose baba baziranye n'abagabo. Niki kigabo muziranye? Ese hari ikibazo ki? Dinezo. Uramuzi se nguyu? Ibora muraziranye? Ibora ndamuzi ahubwo se ari dufitanye gahunda. Ni umwe muri babandi nari maze gukora buriya kintu. Uyu se nawe arimo? Wari umaze kumbwira ko turi inshuti. Nari maze kuyimubwira ngo ati umukunzi nihebeye. Haguruka ratumuhobere. Ese ngobe. Zana mbere kwa kano. Uretse gatoya. Ariko mu gihe duherukana ntabwo wasaga gutya. Yego. Ese nta kintu cyahindutseho. Ese abagabo basigaye bakwatse bigezaho ni bande? Ariko se abagabo banjye erega ndakora niteje imbere. Gute se nagira? Uru urubyiruko rwiteje imbere. Urubyiruko rwiteje imbere. Mwese kundeba gute? Nari nkukumbuye. Mbega gato. Oya se kandi oya. Mbega gato. Oya sapu wayibura. Ko nari. Ntabwo birimo. Wagira ngo ni ibikira amajyana birimo. Mwese ko muri hano we. Tubireke. Amagana abandi baza aho. We ibura tubireke. Amagana abandi baze wantugiye batugenda. Amagana abandi baze. Mwese nusinda se. Nuko se ari gakeya. Nusinda se. Budasinda uyu mwana bambwiye ko ari umurokore na papa wari pasiteri kandi ntabwo se ari akaji ubwo se ntiyagusindisha ntabwo wasinda ariko usanga unywa inzoga abantu bose ese ji zirasindisha reka mbabwire nabo bazi bahamagare baze wa hano se hagiye bari hafi se bari hafi bari hano hafi. Halo mugeze he? Ni munyaruke none, ni munyaruke turi hahandi twajyaga duhurira kera. Sawa munyaruke. Ibirori bya byashyushye. Nzakuguza byibuze nka 20. Nzakugurira 40. Mai na dadi kera ngo nakaji. Ese ubwo jini umuntu w'umugabo aranywa ji akikomora gutyo? Urabona Reka twikomereze. wa muhanda uzamuka. Siko musindishwa n'ubusa koko. Urumeze uteze? Shanjye meze neza. Kushana meze gusa neza n'uteye gusa wambaye gukoma. Yego. Warahindutse. Yerega niyitaho, ntabwo ndi nka ba bakobwa barindira ko hari abantu runaka bazabitaho. Njye ngomba Sha, kwitaho. ndabakumbuye. Shaka nkubwire uteye neza bari uteye gusambu. Urasa nka bike mbega. Ko urumva ufite irari ryakwishe. Ntabwo ari irari. Ni iki? Ndi kuvuga ibintu bya nyabyo biriho. Uteye gusambu urabyibushye nyashi no kuko kirya mbere ngukunda baya ni nyashi. Yego Baranye- se. Ubwo nyashi zivuyeho ntabwo wakongera kumubona. Oya itamasi mufite n'amata meza neza kuko. Ubwo nakumvise. Ntabwo ari irari Ni ukuvuga ngo ntunkunda, ni uko mfite nyashi. Ndagukunda cyane ntabwo ubizi. Umutima wanjye iyo umutima wanjye numva ari akantu kari kuraba kanyamuneza. Yego kagama kagenda kanshimashima. Yego gashaka ko nkubona ese ubwo ntubizi. Umwana we ukaba gashimashima. Nyine karyajya umutima wanjye kakumbaza. Uteye neza muri meza. Kumbana. Ibare none ngo bagezeze. Mwavuganye? Turavuganye barambwiye ngo barahageze. Muri hano hafi. Barahageze. Nese hagiye kuba iki hano? Ahubwo ngabariye. Bari baje. Dore barimo baraza. Munyaruke sha, munyaruke. Ni bariya. Urabona ukuntu basa? Ntacyo batwaye da. Nari mbabwiye ngo babibonye bya bikobwa. Nako ni abakobwa, ni abamisi. Ni bariya se mwaba uri guhamagara. Ni bariya. Urabona batakurusha ubwiza. Urabona batari inzobe. Ni inzobe kukurusha. Kandi wowe usanga bikereye Mariya nyina. Wese waranyiranye. Uruko dusuzura. Mbase reka mbanze mbasuhuze. Sibyo? Nabase. Umuntu dushaka kuduha. Ameze utumushyuru. Sawa kumbura muyaga. Nyegera. Nezo buretse. Se bite ko muri kurwana. Aba bose nabo umwami. Ikamubere nyine. Ese habaye iki? Banza umubere rata. Ikamubere ne. Nyegera ko akwanyegereye. Ase wowe. Mwese bimeze. Nibyo naguhamagariye mani. Guhobera se urabyemerewe. None se ntabwo bari baje kubasuhuza gute atari kubaye. Icara. Ntabwo ngenda nica amanda ahantu hose. Ucikire se. Ntabwo ngiye ko nayicaye. Okay, ngane wicara nanjye nicara. Wicara hano. Ushaka kujya hagati yaretse ukicara hano. Ahubwo Mukikire ibintu. Oya ninjye reka mbereke kuntu mwicara. Reka nkwereke ukuntu tugiye kwicara. Icara we hano. Ngomba kwicarana n'ikizungerezi. Ese muri abataye ubwenge utari hano. None se abakobwa ni muberaho gutwara ubwenge bw'abagabo. Ryamwishe. Urahitamo nde muri bano? Ndahitamo nde? Ariko ngiye guhitamo nahitamo wowe. Aho yagabanye ibyo bintu. Nakubwiye muri bano njye sinigeze nkuvuga. Nivuga. Itabo muri bano. Muri abo. Ubwo ni ukurenza umukobwa ni mwiza. Ariko nawe ucara hano, nawe ucara hano nyegere. Nakwicareho. Ndamushobora. Utamushobora. Imbaraga za shitani ziragufasha umushobora. Twagira ngo ni ifusi nyicayeho. Ni wowe. Zana ka kayoga kari hehe ariko. Ahubwo se reka duhere hano sheri somaho kuri ako kajinge numvise. Ariko jya umana akabizo hano. Jya umana akabizo hano. Kandi ufite uwawe. Kandi ufite uwawe. Uyuze arahari. Nkwesha numve nkwesha ngewe. Oya se. Reka nyine nkweshe, reka nkweshe nyine. Unywa kunywesha ibi. So ubundi akantu kamwe gasanga ahantu bangaye. Ni umutsamu. Wanywesha. Ni umuvinyu. Iriya ni ve. Wanywesha umbase wanywesha. Reka reka. Kara ni Ariko akave. ni rwiza. Oya uyu nguyu bari gukora zana hano. Ntacyo nywesha. Harya turi kumwe. Ntacyo nywesha. Zana hano we. Ari gushyiramo. Ubutaha ndahita munihagurukira nukomeza kurara. Oya shyiramo harimo gusa shyiramo. Shyiramo harimo gusa. Ngo kuteye. Ese kari gakeya. Zana hano uyu mukobwa imwera. Kararyoshye. Ubwo harimo akantu kangana iki kagukuba ngo muya wigize Harimo ve. ko wajya ni umurokore. Ni imivinyu harimo umuvinyu. Ese nta kintu kirimo Nta kintu cyada. Twagira ngo turi kunywa amazi. Nuko umuteye. Inywa. Ese yaretse nimba yakuzanye ase. Gira agafanta. Ntabwo ari fanta, ntabwo ari agafanta. Ntabwo ari fanta, ni umuvinyu. Ni agafanta. Ntabwo ari fanta, ni umuvinyu. Ese uriya mugabo ari kureba ibiki? Niko wagisambo, mvira kuri moto wakigingaho. Ese ntashaka kuyiba? Kiriya si igisambo, wagisambo mvira kuri moto ku butunzi bwanjye. Kufashe phone se? Uraziranye uriya mugabo? Nafotore purake. Urabona namenyana na kiriya gisambo, reba ukuntu cyambaye. Ntufotere nabi. N'ikigende cyagiye. Mubareke. Ongera umpe akabiza hano. Mubareke bagende. Asanga ashaka kuyiba. Ntabwo yayiba. Akira na phone ndayiguhaye. Na phone mise nyiguha. Reba abandi bana bari kubaha impano. Umuvinyu uri heza. Deneza. Erega uwo nta kintu aba ariho. Reba. Ngiye nzajya mbatwara na moto yanjye mwayibonye. Wese ni icyo ugiye kuba. Abandi bana bari kubaha amatelefone ngewe. Telefone se. Bajye gushaka izabo. Uzi ko wagira ngo ibintu ndi kukubwira ntabwo uri kubyumva. Ubu si kiriya icyo uri guha umuntu. Nta kantu nyine muhaye. Abandi bana bari kubaha amatelefone meza. Nkwambike nyine. Nkushyiriremo. N'aka ni keza. Umva ndakuyamvana. Mukanyihere wanjye. Sibyo wowe uranga impano nta. Uzi ko ndi kwicuza n'icyatumye nza njye nanagize n'umushinga. Wikiza umushinga wikiza. Abandi bana ze ntabwo uri kubona ibintu bari kubaha. Ndagutera kuba ndagutera inkunga. Ndagutera inkunga. Nawe ugura iyawe. Ninde umpaye wo makeya? Kugira ngo mbyemere. Wabaye umpaye se nk'ijana ry'inka. Ndaje gushyira kuri telefone. Ndaje gushyira kuri telefone. Urishimye? Ngama akabezo hano. Akabezo se ndayagushyiriraho. Ntacyo bitwaye. Nanjye ndayagushyiriraho. Ariko nanjye akantu nanjye urampa amafaranga. Kari nkaguhaye. Hasi iki kintu uracyemeye? Uramuha 100,000 njye. Cyakora wowe bari icyo ugumana. Kubera yuko. Oya nanjye ntabwo nemera. Nanjye urampa amafaranga. Mwese mushaka amafaranga. Mumuha amafaranga yacu. Ibeshyiramo njyewe. Ase kuri kumwongora. Nawe wewe wapi soso bese. Ibyo bintu ntabwo njye mbishaka. Uzi ko ari we wanjye se kandi. Umva hita. Uku nguku turi hano hita mu umwe. Mwese muri abanjye. Ubwo se numuha ku mafaranga yacu. Ntabwo ndi. Icyo ni ikimenyetso. Ntabwo ndi kumubwira. Oya wapi. Wa mwese muri abanjye. Si mwese muri abanjye. Ayo mafaranga umuhaye ni menshi ntabwo njye no mu muhanda ubu apana wapi ubu uretse kureba uri ubundi se ngiye kunyera neza kugeza aya wizamura ntabwo mbyemera reka wizamura jya wiyubura ibi ngibi ntibyandi ibanga jya ureka ku subize gabanyera ariko wajya ureka jya ugabanyera babarira ugabanyera kano kanya aka kantu se si kakandi wanyambitse cyagiye akoze ko ari byo cyagiye nimugoroba nkunda uyu musatsi wo kabyara biga gusa neza ko umugore bigaragaza umugabo afite amafaranga ubwo nyine ni nabyo byubahisha umugabo. Ubundi abagore batuma twubahwa mu rugo. Ariko uzagabanye irari. Oya ntararingiye. We ningusanga n'undi se kandi ndi kukubwira ngo ningusanga n'undi mukobwa tuzaseruka ajya gukora imisatsi y'abandi bakobwa ndi hano. Ariko numvise uvuga ngo mu rugo ntiyigeze bagushyira. Kuba utarahanshyize bivuga ko ugomba kumfata gutya. Hari nese nubwo ujya uza Kigali we ubundi cyagiye se wari uri kumbwira ngo iki nta neza. Garuka basi tubyumvise. Byarangiye sha ibyo nashakaga nabigezeho. Uragiye basi? Nagiye nyine icya mbere nashakaga telefone nziza ndayishyura. Ibura bigenze gute se kandi? Nagira ngo sigarane sheri wanjye mwiza. Ya, nuse bigenze gute? Uriya ngagiye mu rugaro. Telefone yawe siri. Nyene phone yanjye. Phone irahari. Ya telefone se yawe wa mukobwa sinabikoze. Wayimuhaye se? Kugira ngo ugire icyo ubona bisaba igitambo. Oya kandi. Ubonye iki? Igitambo nyine mbo arayijyanye arayitsindiye. Ukuntu agenda. Ahubwo se abonye iki kabuze ngo kugira ngo abone ikintu usaba. Nuzi kubonye iki? Ubwo se uramuretse arayijyanye. Ibisambo kuri moto yawe. Abasambo kuri moto yawe ntabwo ubona ibisambo kuri moto yawe. Moto yageze hano gute? Aba we. Rwose mbabarira. Mureka agende. Ibisambo kuri moto yawe. Nanjye rwose pe. Nkaguhamagara ngo ndi mu kazi. Nkaguhamagara ngo ndi mu kazi. Urumva ya. Ntabwo ari ibisambo. Mwaziranye se? Ntabwo byumvikana moto. Mbabara ukabyara. Tugiye kureba. Mureke nakazi kacu twigende tugende ubwire ngo ugiye gutwara umugenzi ngo uraje nkubwate nanjye reka mbe ngira gute ubu ni ibi ngibi unkoreye. Nyine urumva moto nari iparitseho gato ngiye kwihagarika. Ngiye kwihagarika. Uretse ngewe ubwanjye nciye hano. Mwambonye ntago untukaguye ngo moto ngiki niki ngo urakundebera moto. Ngo ndi igisambo. None se moto ni kari uyu niwe boss wawe. Niwe boss wawe man. Nta kintu mvugana nawe ceceka. Ntacyo mvugana nawe. Ntabwo moto ari yawe burya. Moto mbega ntago ari urampemukiye moto yanjye niyo yasigaye muza abantu bizunguza bafite za moto mumureke ntago ari banamureke bamufata mu kwiyemera gusa. Uragiye ugiye guparika hariya n'indaya mota ntacyo numvikana nawe nta n'icyo ushaka kumva. Reka nyine moto nyijyane mu rugo. Mereza hano ufite aho babera n'ibigori wicaranye n'abakobwa imfunguzo ko ntacyo ziri mu moto. Bariya ni bashiki banjye. Mane none se moto si iyawe boss? Wambabariye rwose. Ntabyo mbabariye. Ndakwinginze. Vuba vuba buri cyangombwa cyose. Abana banjye ubu bagiye kurwara. Carte jaune, terase na autorisation mushyire hano. Bivuze ngo moto si urari ibyangombwa autorisation, carte jaune na serase vuba vuba. Mureke moto nyijyane mu rugo. Gira vuba. Ibyangombwa bya moto y'abandi bose ariko wizere urabizi ko twarakoranye neza akira ibyangombwa bya moto yawe ariko rwose wari ukwiye kunyongera amahirwe ya nyuma ukareba nanjye dore ni umugabo. Ikindi gihe nagiriye impuhwe iki abana n'umuryango wawe ntabwo nzi ko ubugoryi muzabukora. Urajya gufata moto mukajya kwiza wa mugabo we koko ziriya ndaya ni umugenzi wari utwaye. Bariya nari mbakuye mu rugo iwawe mbazanye hano baje mu kirori baravuga ngo reka nanjye dufate. Uzishura abantu urazi ngewe nkwizere boss azi anyizere wambabariye. Ubu se esansi irimo cyangwa mufata intare z'abana bakobwa mukaba ari zo. Oya esansi yo nayimuhaye musigara urayijyanye se? Moto barayintwaye yantungiraga abana nanjye nari nimere neza nari umuryohe nakoraga nkagenda nako gafanta nkakanywa. Uraje ndakwizera mbwe ati ni umugenzi ugiye gutwara urangije ugiye kwicara mu biri yabera none dore unteje umukire ahise atwara moto. Ubu ejo uzamaka wibita ibiraya none ni ibiki? Ni ibiki? Ni bashiki banjye. Urakoze bashiki bawe uzababwire bazanzanire moto.